Ni amazi muri make ubona ko rwose afite umurambaro, mbese ari ku buringanire, afite balance. Rero ndabifuriza kugira uburinganire mu buzima bwanyu, ndabifuriza kugira uburinganire nk'Abanyarwanda, cyangwa se mwebwe mwese mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ab'Abakongomani, buri muntu wese aho aherereye mwifurije kugira uburinganire. Ubu rero nafashe impamvu navuze nereka nze mfotora amazi. Amazi aroroha kandi amazi araremera. Buno amazi aramutse yahindutse akazamo bimwe twita imiraba n'ibiki n'ibiki, nicyo kiremwa ku isi Imana yaremye giteye ubwoba. Ubwo rero nagira ngo mbasabe nk'Abanyarwanda, mugire ituze, mugire uburinganire, mugire urukundo, kuko aya mazi mureba acumbikiye ibintu byinshi, nyamara ntabwo ajya abijugunya imusozi. Harimo n'amafi adahumura neza, ariko amafi aremera amazi akayacumbikira. Niba muri kureba neza harimo n'utunyoni turi kuguruka. Aya mazi aratwakira, ntabwo adufata nabi abe yatugirira nabi cyangwa se abe yadukora. Aya mazi aratuje rwose. Mbifurije kugira amahoro rero nk'uko mubireba ubwo n'ubunyoni. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mugire ituze, murumva ukuntu hacecetse. Mugire ituze, urukundo, mukundane, nta bindi bintu umuntu abifuriza. Icyo twifuza ni uko Umunyarwanda.